Ben na Chance bagiye kwipima BK Arena, bakora igitaramo ngo barebe ko bayuzuza, ariko ni mu buryo bwo gutaramira nyine abakunzi bo kuramya no guhimbaza Imana. Dani Mutabazi nawe yavuze iby'ibonekerwa yagiriye mu buvumo, bikaba byaratumye ahinduka umuhanzi mu gihe yari afite inzozi zo kuzaba umukinnyi n'ibindi. Turaza kubivuga mu buryo burambuye nk'uko yagiranye ikiganiro n'ikinyamakuru Igihe. Reka rero tubabwire kandi ko tujye kubaramburira n'amakuru, tuba tubagezaho n'andi makuru atandukanye y'ibivugwa hirya no hino ku bijyanye na gospel cyangwa se n'amakuru yo kuramya no guhimbaza Imana, amakuru y'ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko buvuga hirya no hino hatandukanye, by'umwihariko twita ku bantu batandukanye bafite ibyo bavuga ku butumwa bwiza, yaba ari abafite ubuhamya, ari ibibwiriza ndetse n'ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye. Dushishikarizwa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo dukomeze tubane, kandi dushimira nawe wamaze kubikora, kuko wiyemeje kuba umufatanyabikorwa wacu. Ntabwo tuzagutenguha, tuba tukugezaho amakuru y'ukuri kandi akwiye kugera ku mugenzi ujya mu ijuru. Njye Debora Buke Noel, reka tubahe ikaze. Reka duhere kuri ino nkuru ivuga ko Dani Mutabazi, umwe mu bahanga mu kwandika indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, akaba n'umuhanzi mu ndirimbo zitandukanye mwagiye mumenyaho, yahishuye rero uko iyi mpano yayihawe n'Imana ubwo yari agiye gusengera mu buvumo bwari hafi y'aho yigaga mu 2015. Uyu muhanzi rero witegura gusohora alubumu ye ya kabiri, ibi yabigarutseho mu kiganiro cyihariye yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, ubwo yakomozaga ku mpano ye yihariye yo kwandika indirimbo. Nk'uko rero yabigarutseho cyane, Dani Mutabazi ukunze kugira uruhare mu kwandika zimwe mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana zamenyekanye, azwi cyane nk'umwanditsi ufasha Vestine na Dorcas mu kwandika indirimbo. Uyu muhanzi rero yagize uruhare mu kwandikira Vestine na Dorcas indirimbo zirimo Iriba, Umutaka, Ihema, Isaha ndetse n'iyitwa Ku Musaraba. Urumva ko ari indirimbo zifatika rwose, kandi nkurikije uko abantu mwagiye muzikunda, ni indirimbo zirimo amagambo akomeye, amagambo meza, amagambo agarura abantu mu ibyiringiro, ahumuriza uwari wihebye kandi abakumbuza ijuru. Rero niba uyu muhanzi agira uruhare mu kwandika muri ubu buryo, ni ikigaragara ko rwose Imana yamusesekajeho ikamusendereza impano zitandukanye zijyanye no kwandika indirimbo nyine no guhanga ibihangano byuje ubutumwa bwiza kandi bufasha abakristo cyangwa se n'abantu muri rusange babasha kumva ubutumwa bwiza bunyura mu ndirimbo. Hanyuma rero ubwo yarabajijwe igihe yatangiye kwiyumvamo impano yo kwandika indirimbo, Dani Mutabazi yavuze ko iyi mpano yayihishuriwe ubwo yari yagiye mu buvumo aho yari yagiye gusenga. Yagize ati: "Mu 2015 hari ubwo Imana yansanze mu buryo budasanzwe, gusengera mu buvumo bikemewe, ariko ubu ntabwo bikemewe. Icyo gihe nibwo Imana yansanze imbwira ko impaye impano yo gusenga." Imana yamuhaye impano yo gusenga, niko yavuze. Mutabazi kandi avuga ko ubuvumo Imana yamubonekereyemo bwari hafi yo ku ishuri yigagamo, akaba yarajyaga kuhasengera yiyibye ku ishuri. Yagize ati: "Ubwo buvumo bwari butuye hafi yo ku ishuri, hari uburyo rero nasabaga agahushya nk'umuntu ugiye mu tundi tuntu nkajya guhamagara Imana. Kuva icyo gihe rero natangiye kujya nsaba umwanya mu bitaramo byo ku ishuri nkaririmba, nkabona abantu barishimye." Uyu muhanzi rero avuga ko nyuma yo kuva ku ishuri, impano ye yo kwandika indirimbo yakomeje kujya yaguka, anahamya ko rero nubwo waba ufite impano bigusaba kwihugura no gukurikira iterambere riza mu byo uyifitemo. Rero kugeza ubu uretse kwandikira abandi indirimbo, abandi bahanzi birumvikana, Dani Mutabazi yari amaze iminsi ahugiye mu gutunganya alubumu ye nshya yitegura kumurikira abakunzi be cyangwa se abakunzi b'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana muri rusange. Mu minsi iri imbere nibwo hazayishyira ahagaragara. Hanyuma rero. Iyo minsi ni iyihe? Danny Mutabazi aritegura gusohora alubumu ye ya kabiri akoze mu myaka 11 amaze mu muziki. Iyi rero ikaba ikurikira Calvary yamurikiye muri Dove Hotel mu 2019. Ntabwo rero yatangaje igihe nyirizina azamurikira iyi ndirimbo, iyi alubumu nako, ariko n'ubundi amaherezo azagenda abitumenyesha ubwo arimo ayisoza. Inshuti bakunzi bacu rero, ngira ngo mwagiye mumenya mu ndirimbo ze zitandukanye, mugiye kuri YouTube channel ye Danny Mutabazi, mwahita mubona izo ndirimbo zose, kandi ndabizi ko abenshi muzizi, muzikunda kandi mushyigikira ubutumwa bwiza buca mu ndirimbo, cyane ko twese twemeranya ko budufasha. Hanyuma reka dukomeze n'inkuru rero ya Ben Serugo ndetse na Mbanza Chance. Ubwo ni Ben na Chance nk'uko bamenyekanye mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana, bamenyekana ku izina rya Ben na Chance, Ben and Chance. Rero bateguje igitaramo cyabo bazakorera muri BK Arena cyangwa BK Arena nk'uko bikunda kuvugwa, inyubako yagenewe imikino n'imyidagaduro iherereye hariya i Remera impande ya Stade Amahoro. Ni inyubako nini cyane rwose yakira abantu benshi bishoboka. Rero ngo bakizihizanya n'abakunzi babo Pasika. Ubwo ni nk'igitaramo cya Pasika, urumva ko ari mu matariki ari imbere mu kwa gatatu, hanyuma rero asatira ukwa kane. Aba bahanzi bakora umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana rero bateguje igitaramo cyabo kizabera muri BK Arena ku itariki 5 Mata, 5 Mata 2026. Urumva ko ni mu mpera n'ubundi mu ntangiriro z'ukwa kane, ukwa gatatu kuvuyemo kwenda kwinjira mu gihe cyo kwibuka jenoside, abazize jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Hanyuma rero mbere yaho gatoya nibwo igitaramo cyabo kizaba ku itariki 5 nk'uko babitangaje. Ni igitaramo rero bashobora kwandikiramo amateka mashya mu muziki wabo, cyane ko iyi nyubako ibitse amateka y'abandi barimo Israel Mbonyi umaze kuyuzuza inshuro nyinshi, Richard Nick Ngendahayo na Chryso Ndasingwa n'abandi bayigiriyemo ibihe byiza, bataramiramo ndetse bafatanije n'abakunzi babo, by'umwihariko abakunda umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Nubwo rero batabyeruye ngo bavuge ko hari igitaramo cyo kwizihiza imyaka 15 ishize batangiye kuririmba, Ben na Chance bakunze kuvuga ko batangiye urugendo rwabo mu muziki mu 2011 ubwo bari bahuriye muri Alarm Ministries. Hanyuma rero nyuma yo guhurira muri Alarm Ministries, Ben na Chance baririmbanaga batangiye urugendo rwo gukundana, ndetse mu 2014 baza gukora ubukwe, ndetse kugeza ubu bafitanye abana bane. Uretse kuba rero ari abahanzi bakunzwe mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana, Ben na Chance ni umuryango ukundwa n'abatari bake. Inkuru y'urukundo rwabo rero yubakiye ku muziki cyane cyane, uretse ko cyane ko uretse kuba barahuriye muri Alarm Ministries ari naho batangiriye ibyo gukunda. Urumva ko rero bahuriye mu muziki cyangwa mu byo kuririmba, ari naho bakundanira, banashakana nyine. Urumva bakiri muri uwo muziki, ari nayo mpamvu rero urukundo rwabo rutatandukanya n'umuziki muri rusange. Ikindi rero twavuga ni uko Ben yigeze kuvuga ko ubwo yabwiraga bwa mbere Chance ko yamwihebeye, bari mu rugendo nka Alarm Ministries berekeza i Burundi mu gitaramo bari bagiye gukorerayo. Ati: "Urabizi iyo korali igiye ahantu runaka baba baganira cyane, nanjye nafatiranye uwo mwanya, tuva i Kigali tuganira bisanzwe nyine, tuganira bisanzwe nk'uko nyine, ariko nafunze umwuka. Ubwo twinjiraga rero mu gice cy'u Burundi nibwo nafunguye umutima ndamubwira, mubwira ko mukunda, nifuza ko yambera umugore, gusa namusabye ko yansubiza nyuma tuvuye muri urwo rugendo, nanze ko yampakanira tudasohoje ubutumwa bwari kugenda nabi." Ubwo rero. Nuko inkuru yabo y'urukundo yatangiye. Ati rero ahamya ko nubwo byamusabye gutegereza igisubizo mu gihe cy'ibyumweru 2, Chance nawe yari yarakunze Ben by'umwihariko, akururwa n'uburyo yabonye aririmbamo. Mu minsi iherutse ya vuba aha ngaha, tubabwire ino nkuru, ubwo bagarukaga ku nkuru y'urukundo rwabo, Chance nawe ubwe yavuze ko akibona Ben Serugo yakunze uburyo ari umuririmbyi n'umucuranzi mwiza wa piano, gusa nta biganiro birenze umunota umwe bari barigeze bagira mbere ngo baganire. Ati: "Sinigeze ntekereza ko yambwira ko ankunda. Yampamagaraga ambaza niba hari gahunda yo kwitoza, agahita akupa, nta bindi. Nari mfite abandi nka bane bantereta, yazaga ari wari wa muntu wambara inkweto zirimo amasogisi adasa, ishati idafunze, gusa narebaga imyitwarire y'umugabo nasabye Imana nkabona niwe yampitiyemo. Umugabo w'umukirisitu wubaha Imana, n'abandi barabigiraga, ariko we numvaga hari icyihariye, yambera umutware mwiza, kandi nyine atameze neza ku bijyanye no ku mubiri cyangwa se n'imibereho isanzwe." Uyu muryango rero ukora umuziki nk'itsinda wakunzwe mu ndirimbo nka Yesu Arakora, Zaburi Yanjye, Amarira, Impano y'Ubuzima ndetse n'izindi nyinshi. Ni indirimbo rero zamamaye cyane ku rubuga rwabo rwa Ben na Chance kuri YouTube. Ni indirimbo zikunzwe cyane kuko zifite nyinshi muri zo zifite views zirenga miliyoni kuri buri ndirimbo, ikigaragaza ko nyine ari umuziki ukunzwe cyane, umuziki wabo. Ikindi aba bahanzi bakundirwa, ni imwe mu ma couple, cyangwa se ishobora kuba ari nayo couple ya mbere mu Rwanda iririmba umuziki wa gospel, ukoranye no guhimbaza Imana, bakaririmba bose bagaragara, bumvikana mu majwi kandi bakoresha imbaraga zabo, indirimbo bakayifatanya kuva itangiye kugeza irangiye, bakora bose, ku buryo bigaragara ko umwe adahari undi yakora, ntawe ugendera ku wundi. Mu by'ukuri buri wese afite imbaraga ku giti cye, afite impano ku giti cye, afite ijwi ku giti cye. Ni ikigaragaza ko rero ari itsinda rikomeye cyane. Niyo mpamvu ryagiye ryigarurira ibitaramo bitandukanye, rikitabira ibitaramo bitandukanye yaba mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Murabizi igitaramo bakoreye muri Australia ndetse n'ibindi bagiye bakorera hirya no hino hatandukanye. Ibi byose rero ni ibigaragaza ko ari itsinda ryo kuramya no guhimbaza Imana rigezweho muri iki gihe. Turyitege rero ko bazuza stade, ubwo ni arena, kuko ni inzu nini cyane ituzwa n'uwo ari we wese, ariko reka twizere ko nabo bazayikorera mu mateka meza. Tunabashishikariza kubashyigikira mu gihe wenda bategura ibi byose, abari hafi, ariko kandi n'abandi namwe aho muri mwumvise ino nkuru, mukomeze mubashyigikire kugira ngo nabo uwo munsi nugera tuzahasesekare turi benshi, tujye gushyigikira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwamamare bugere ku bantu bose nk'uko ijambo ry'Imana ridusaba. Reka mbashimire rero ko mwabanye natwe, mbashishikariza gukanda subscribe, like, share na comment, musangiza nyine iyi nkuru n'abandi bakayimenya. Ubwo ku bamaze gukora subscribe, turabashimira cyane uwo musanzu mwatanze, n'abandi mubigenze mutyo. Turabakunda, tubifuriza ibyiza, Imana ibahe umugisha.